Hello, mumeze gute? Fresh. Ah, none se muri mu biki? Yewe, turi gutekanika ngo tujye mu muhanda. Byagenze gute se? Wagonze imikingo? Oh my God. Igare ryanjye ryatibye riravunika. None ndi kurikanda nyine ngo ndebe ko ryakongera gusubira. Ese ubu ko ndi kubona wakuraguye ibintu byose, ubu ngubu uri buze kubishobora kuriteranyara? Mu kanya uze kureba gusa. Wowe mu kanya, mva ngiye kurikora mu kanya nyine riraba ribaye rizima. Yesu, ndabona wakuraguye. None se utwara igare uzi no kuryitekanikira? Umva, ni ukurikora nyine kugira ngo abantu bataguca amafaranga menshi. Ah, mécanique ndi kubona uyimereye nabi. Have. Ah, yewe we. Umva, ntabwo nari nzi yuko uzi gutwara igare, uzi no kuryikorera. Yewe, ntabwo nkazi. Ntabwo kazi. Gusa ko ngaho uhura agakoresha. Baka karafata, gafata akuma kugira ngo katanyerera. Ubwo icyo twacyita nk'igifasha. Yii. Kangaka kagira gutya kakaruma kuma kagakomeza. Aha. Sha. Umva, ni neza pe. Kuba uzi gutwara icyuma uba uzi no kucyitekanikira. Urakazi kose. Kankegereze kamera ndebe. Karebe neza. Ndabona urwo ari urufunguzo nubwo rudafungura ingufuri. Ubu se urijyanye ku ngufuri yawe yo ku rugi ntabwo yafunguka ra? Aha ku isiriri yanjye, umva, ku isiriri y'inzu yanjye ntabwo manza rwafungura. Uru ni urufunguzo 15. Nose ifungura. Dore na nk'aka kaburo gutya. Ubu ni ukugatikaneka neza. Nari ngize ngo Ukagatikaneka nyine. Nari ndi kugira ngo Kava. ni urufunguzo uri gusobanurira abantu rubafunguza amasiriri yabo y'inzu. Oye. Uru ntabwo rwayafungura, ni urufungura igare. Ehe. Yeee. Kora igare ryawe ntacyo ubona ukuntu ujya mu muhanda rimeze neza. Mu kanya ngiye kugenda. Nibyo byiza cyane iyo ugiye mu muhanda ikinyabiziga cyawe cyujuje ubuziranenge. Nibyo da, nibyo. Reka mbanze nkora akaburo neza. Bifunge neza kugira ngo bitazaguteza ibyago. N'impanuka zaza. Nibyo byiza pe.